Man, naragiye wallahi, nsanga abatipe bane, utuntu man tudusoresore man. Niyo mpamvu nkunda abasaza. Mwabasaza mukora gake kandi mugatanga n'ibiceri. Abo basore Njye byagenze mbakunda birenze. Abo basore Abo basore rero numva nkubwiye, twarigene turya show kabisa, amayoga, ibyo nshaka byose barabizana, basaze, turarya, turanywa, turaceza. Ibaze mu bahungu bane ni njye mukobwa wenyine wari urimo single. Urabasundira kare. Araumva, ndabyina, ndimanyagura shumi yanjye ni Hanyuma bigenda gute? Umva, arampanda, turagasoza akambere, ndanisubirira muri salo, turaciringa n'abo bajama, ari kubona ko bari kwishaza. Nabo bari bafite iminsi yo kwereka nahise nimwari muvuye mu kazi kabo. Man, bari barenze. Noneho hari harimo umujama, ni ukuvuga ngo wamamagaye yari afite yo kwishyura. Mva man, icyatubyaye gusa, arangije ahita ambwira ati: "Genda uciringe na bariya bajama." Akanjye Nawe ahita ambwira ati: "Ngenda bisoje, nta wasi ciringana bariya bajama, uhacana umucyo, bataza kugira ngo iki n'iki, ngewe ntanakubujije ko ni nanjye waguhamagaye." Ugize ikibazo rero hagati aho ngaho, abo bajama se nabo baraje barakumena cyangwa ari ukuntu? Sha, byihorere, umuntu afite ikofi avuga ibyo ashatse kandi bikumvikana. Mwese bakumeneye rimwe Urabona bose bose? bayariye. Direct. Umwe yaraje arakumena. Shumi yanjye baramenaguye pe. Bose bakuramo imyenda rimwe, buri wese akagira Ese ko bari bafite amafaranga, namwe murabizi kuri iyi si buri muntu akenera igiceri. Umwobo umwe, ahandi ari mu kibuno, bashyiraga hena. Ezi nakubwiye ko nakoze akambere tugasohoka, hinjiye n'uwa kabiri. Arakora. Arakora. Hinjira uwa gatatu, arakora. Hinjira uwa kane, arakora. Ugifite umwuka, ugifite kintu, uri kubapeza. Shumi yanjye, ubwabona amafaranga ukabura kime, niyo waba uri ikimuga wazunguza imbago. None se ugira ngo, reka nkubwire man, Fani, si uri umukobwa? Ndi umukobwa pe. Nawe ndi umukobwa man, nkubwire, nta kuntu waba ukeneye amafaranga hari icyo ushaka kugeraho mw'ayo masaha man, na vene wabipevera bro. Aha.